Turatangiye, bahise Unforgettable. Twasize bahuye, kadutangire neza. Turabizi ko twabisize bimeze, kadukomerezeho. Umusore bahuje amaso arikanga. Eda Umukobwa yikangamo. çok merak ettim. Eda, uyu ni muramukazi w'ahazaza. Kız kardeşim Eda. Ati nawe ni, ati ni Mr Eda. Memnun oldum. Ah, byiza guhura nawe. Barijijisha. Nyagasani, umusore ahangaha yaguye mu kantu, nawe ntabyo yari azi. Yajya areba umukobwa n'inzu no gufatwa n'ikizengerera. Mugenzi yaramurebye ariko ntacyo yakora. Umukobwa yararize koko, noneho umujinya warikubye. Ya abla, ne duruyorsun orada ya? Ati kuki uhagaze aho ngaho? Abla. Muvandimwe. Ağlıyor musun sen? Uri kurira? Biraz. Nari ngize amarangamutima, yaramubeshye. Nuko ati nuko se sister wacu agiye kugenda. Hadi gel. Tatuza injira. Hoş geldin. Hoş bulduk. Niwe wonyine babiziranyeho. İyi akşamlar. Nta wundi muntu ubizi. Akşamlar. Buyurun. Teşekkür ederiz. Ubizi ni njyewe namwe. Eda'cığım Hoş geldiniz. alın. Nanga umukobwa yatwawe. Hoş geldiniz. Ikintu cyose ari gukora amara bari gutekereza ibintu nk'ibi bitunguranye, umuntu yajya no muri koma we. Umukobwa afite umujinya. Eviniz pek güzelmiş Cemil Bey. Inzu yawe ni nziza rwose, Mr Semiri we. Pek güzel günlerini hatırlatıyor. Inzu yawe inyibutsa iminsi ya kera. Bizler Murakoze. yaşlanıyor tabii. Ni byiza rwose, ati ni ibya kera. Eskiyi hatırlatıyor değil mi babacığım? Siz o Ati rwose si, ati si ibitwutse papa. güzel günlerde onlar. Çok güzel. Ati byari iminsi myiza. İyisinizdir inşallah. Teşekkür ederim. Sizler Ati ndakeka none aka kanya ati twese tumeze neza. şükür. Siz nasılsınız yavrum? Umeze ute mwana wanjye? Siz nasılsınız oğlum? Musore, umeze ute? Teşekkür ederim. Umusore ufite umuco, utari nka ba bandi usanga ubwiye umurara ngo umeze ute mwana wanjye, ngo mva ji, ngo meze neza. Umusore ni umusore ufite umuco gusa, nawe ikosa yakoze si ubu nabyita ikosa ra, yakunze abakobwa babiri atabizi ko bavukana. None reba ibimubayeho, tuzi ngo biragenda gute, katurore dukomeze na filime yacu. Ntibwatinze tugaruka ku ruhande. Ay Eda çok heyecanlıyım. Ama sonunda Eda, rwose ndishimye cyane. en az 10 prova yaptık bunun için. Bwa nyuma na nyuma rwose mbonye amahirwe. Annemle içimiz dışımız kahve oldu. İşte merak ettiğin Harun'u da Rwose gördün sonunda. Ati Haruna, ati nuriya mwari ufite amatsiko ushaka kumubona. Bir şey söylemedim, beğenmedim mi yoksa Harun'u? Ariko nta kintu na kimwe wigeze uvuga. Sen beğenmişsin ya. Waramukunze. Önemli olan o. Olur mu? Ibyo nibyo by'ingenzi. Önemli. Nta cy'ingenzi ni uko nawe umukunda. Kiri ahangaha byose bikubita hasi. İstemeye geliyorlar. Senin Ni agatuje. ayağın tutmuyor. Umva, yagusaba uruhushya. Canım benim. Ağlama bir tanem. Tiwirira sweetheart. Hayatımızdan çıkıp gitmiyorum ki. Nyine ngiye kugenda. Biz hep beraber olacağız, tamam mı? Ariko tuzahora turi kumwe, sibyo? Merida wazi ngo ni uko agiye kugenda, ariko twe turabizi. Umubyeyi wazi ngo ni ibizamini bimuhangayikishije, ugasanga umwana yataye umutwe. Kızlar Feyyaz Umubyeyi nawe akagenda avuga ati umwana wanjye ariga cyangwa se ibizamini biramuhangayikishije, naho Bey'in ni inkundo zaje. Bati abakobwa Mr. Flash arabategereje. Canım yavrular. Bana banjye, Güzel kızlarım. bana banjye beza, Allah sizi hiç ayırmasın. Imana ntabwo yadutandukanye, ntiyabikora. Agihoberanye hari uwaje. Affedersin. Ni Haruna. Mbabarire gatoya. Banyo ne tarafta acaba? Ubwogero buri he? Hadi kızım Harun Bey'e bak. Eda ajya kumwereka aho ubwogero buri. Sasa dore ngo baroheza Eda ajya kumwereka ubwogero. Umuntu wamwanze undebere nawe, genzi biragoye kwikonsantara. Eda, Yaje ahangaha. ben Eda nyinyizera. bunu aklım almıyor. Ntabwo nakizera ko se ubundi gute ibi byabaye. Bak, Reba hano, ndekura. Agiye kugenda byaranze. Gusiga umukunzi ni ikibazo, ariko nanone ntabwo byakunda, nta yandi mahitamo ahari, namwe murabibona. Bakise unforgettable. Sebebi ziyaretimizi biliyorsun. Ariko twe ntabwo tuzi icyo bashyizeho, menya ari urukundo cyangwa urwango. Lafı fazla uzatmadan konuya gireceğim. Ati rwose ndaza kurasa ku ntego vuba, sininda. Allah'ın emri, peygamberin kavli Rwose Imana idufashije n'abahanuzi bose byose. Kızınız Melda'yı, Twashakaga oğlumuz Merida kubw'umuhungu wacu Haruna. Harun'a istiyor. Ni umukuru w'umuryango, yaje gusaba umukobwa. Valla ne diyeyim Feyyaz Bey? Niki navuga Mr. Fiyazi we? Çocuklarımızın mutluluğu için yaşıyoruz. Tuba mu byishimo kubera abana bacu. Bugünlere getirdik. Twabitayeho kugeza na n'ubu ngubu. Tek mutluluğumuz çocuklarımızın mutluluğu. Bansezanya ko uzabaha ibyishimo. Tabii tabii. Yego rwose. Çocuklar Mu byanga arahaguruka. beğenmiş beğenmiş. Abana bacu barakundanye hagati yabo, nati none natwe Hem de twahuye twembi. ve beğendik. Sizler Twese turi hano. bize göre bu evliliği Nose nyine nk'uko mubibona. o halde ben de lafı uzatmayayım. Rwose ntabwo ninda, nanjye ngiye guca mu za bugufi mbigaragaze. Bravo. Kandi bravo. Elif. Uko ntibikire bivuga bravo. Çok yaşa evladım. Tebrikler. Mugire ubuzima burebure, Salih. ubuzima buhoraho. Hayır. Canım benim. Ariko uyu mukobwa mubona atari buze gufatwa n'ikizengerera haha. Kerem. Kerema. Daha çeksin. Abla. Bugünü mahvetmene izin veremem. Eda'cığım ben de senin sözünü Bahaye Eda ngo abafotore. Kerem'e güvenemem. Hadi lütfen sen çek. Kerema sinamwizera, timfotora nanjye nzagufotora. Sasa yaje gufotora ifoto y'umuryango. Evet, bir dakika. Buretse. Evlilik en kutsal müessesedir çocuklar. Siz de bu akşam bu Zuba aba bantu. yiyeceğinize söz vererek ilk adımı Bose mudusanyije ko muzaguma muri kumwe. Allah sizi ayırmasın. Kandi Imana ntizabatandukanya. Yolunuz daim olsun. Ibyishimo byanyu. Yaje ahangaha amwambika impeta. Eda nawe arabireba. Eda kwihangana bisa nkaho bigiye kumunanira, impeta yayimushyizemo we. Hoho. Ha. Sasa we dore ngo umukobwa yafashwe n'ikizengirira. Eda! Yikubise hasi. Ablam. Niki kibaye mushiki wanjye? Papa, umukobwa wacu Eda, habaye iki? Twasigaye afashwe n'ikizengerera. Tugaruke kwa Tarog, avanamo impano yiwe ahangaha, arayireba umujinya ukamwica, wapanga kuyambikwa yafashwe n'ikizengerera kubw'umuhungu. Yumvire nawe. Biragoye mugenzi. Ati mama, hari ibyumvishe bigwa katurore. Nyina ibyo ari gutoragura. Anne ne oldu? Hari ifoto yasigaye hejuru. Gözlerim karardı. Ati nafashwe n'akazengerera none naguye. Şeyin yok ya. Gel otur otur. Ah, ati niko nta kibazo. Yok, iyiyim. Tumeze neza. Eski fotoğraflara bakmak istedim. Nashaka kureba amafoto yacu ya kera. Başım döndü. Mfatwa n'ikizengerera ndagwa. İyisin. So saa kureba hari ifoto yarebye yayitaye ngiyi bayitweretse muri kamera. Kuki iyi foto bayitweretse? Ben aileyi çok sevdim. Mugenzi, Yok, iyiyim. İyiyim. iyi foto ndagira nyibereke neza. İstedim. Şuradan alırken Kuki iyi foto bari kuyitwereka? İyisin. Iyi foto muyirebe neza, muyitegereze, muyibike mu mutwe. iyiyim. Iyi foto mugenzi, ntituzi impamvu bayitweretse. Yaguye hasi, nyina yari ari kureba amafoto yabo ya kera, ifoto ayisangamo yaguye, none Taroga arayibonye. Ntabwo tuzi ibiri bukurikireho kuri iyi foto. Ben aileyi çok sevdim Harun. Nakunze uriya muryango ngiye rwose. Çok düzgün insanlar. Umuryango rwose wumvikana. Rwo narebaga Merida sha yumva umuryango we. Evet, ben de Byari byiza, nanjye nabakunze. Bence kız kardeşi daha güzelmiş. Ariko ndakeka uriya mukobwa murumuna we yari mwiza kumurushaho. Nakifuje ko ariwe twakabaye twagiye kureba. Dururken. Ariko nyine umubiri we ni fake. Sasa wumva ahangaha. Yavaş oğlum, Ba bantu ahangaha. yavaş, yavaş, Abakobwa burya sinjya mbizera we. yavaş. Bu mutlu günümüzde Ngo murumuna we niwe wari mwiza cyane. başımıza iş çıkarma şimdi. Yavaş git. Titwara gakeya rwose. Umusore arabyumva nawe akababara koko. Al canım. Şekerli su Mwana si byarangiye arwaye. ver. Hadi yavrum. Canım benim. Çok korkuttun bizi. Bence kesin nazar değdi. Çok güzeldin bugün. Ati rwose hariya sinzi ukuntu byagenze. Hadi bırak da kardeşin dinlensin Reka mushiki wawe aruhuke. versin. Hadi Melda. Hadi. Merida ati vayo uramuke. Yoksa sen hala şu Hakkı denen adam için mi üzülüyorsun? Ne oldu? Ese wacyo uvangayikiye nuze? Yok abla. Haki. Ben Nyine ya urabona mu by'ukuri biliyorum. ajya ahangaha arya indimi. Şimdi bir güzel uyumaya bak. Ndabyumva nyine, sinzira. Konuşuruz, tamam mı? Amwitayeho. Sasa bakimara kugenda, agatelefone karasonnye, karasonnye. Ntabwo tuzi umuhamagaye ngo ninde. Ya igisona umukobwa wo kwireba ahubwo yarababaye, yaranarize mugenzi. Menya abonye umuhamagaye, ibi ntabwo byoroshye. Nanjye rwose ngiye kurira, numva n'ikiniga cyamfashe. Kumbe ni Haki wamuhamagaye koko, tumuzi nka Haruna nya. Bwarakeye, nta joro ridacya. Beyaz Bey'in görmüş geçirmiş bir hali var. Efendi birine Mr. Feza rwose ni umuhanga. Kendi de söyledi ya Cemil. Sıfırdan Ariko nyine nabikubwiye Hamiri we. getini. Karısı da Hazra hanımefendi her halinden N'umugore we rwose ni umuntu mwiza, ni umuryango utuje, abantu beza. belli. Harun eniştenin ablası var ya. Neydi adı? Işıl. Ariko Haruna se nabonye afite mushiki we ra? Umva uko Kirema atangiye kubaza. O hanımefendinin burnu tavanda geziyordu. Fark ettin Yarebaga nk'umuntu wiyemera se, nimwe ntabwo mwabibonyera? mi? Sanki büyük dağları ben yarattım. Nyine yarebaga nk'umuntu Küçükleri de dedemden nk'aho isi yose ari iyiwe. miras kaldı havaları böyle. Şşt! Sen sus bakayım, çocuklar Umva, ceceka, abana ntabwo bajya bivanga mu bintu nk'ibyo ngibyo. karışmaz böyle şeylere. Bamwise umwana. Hadi kalk ablanı uyandır, sofra hazırken o da Kandi ikindi rwose utuze. kahvaltısını etsin hadi. Tamam. Abla! Hadi bana müsaade. Abla! Mbabarira gatoya. Hayırlı işler canım. Sağ ol Türk. Disi. Abla! Uyan artık! Barakundanye n'umuryango, umuryango urishimye. Anne. Mama, Ablam vallahi kütük gibi yatıyor. Mushiki wanjye yasinziriye cyane. Kapıdan seslendim ama hiç yani cevap vermedi. Nahamagaye. Tamam ben bakarım ona. Hadi Umva, ndibuze kumureba. Ya şu çayı We fata igikapu ujya ku ishuri. içseydin bari anne. yürü çabuk hadi. Tamam gittim. Mama, ndagiye. Umubyeyi aje ahangaha. Aa, Yaraje asanga uburiri burera, biramucanga. Banyoda mısın kızım? Eda, waba uri mu bwogero? Eda yaje ahamagara. Allah Allah. Nerede bu kız? Yaba ari hehera? Fata agatelefone amuhamagare. Ni mu gicuku cya kare mugenzi Bırakmış. Yasize na telefone yiwe. Ntibwatinze yahise ahamagara mukuru we. Efendim anneciğim. Mama, ndakumva. Okula gitmiştir. Sabah dersi vardı. Ndakeka ashobora kuba yagiye ku ishuri kuko afite karasi mu gitondo. Nasıl, niye bırakmış ki? Allah Allah. Ese kuki yasize igikapu cyiwe? Sen telaş yapma sen. Ariko mama, ntugire ikibazo. Almaya falan çıkmıştır. Ahari wasanga nyine ari gutembera bisanzwe. Sabah sabah nereye gider ki bu kız? Bir de öyle None yaba yagiye muri mate muri kiriya gicuku. Maazallah bir şey olmasın. Nyine ndakeka bimeze neza. Eda'nın cebi çalıyor. Telefone ya Eda ndi kumva iri kuvuga. Dört dönüyordur şimdi. Hadi Menya ariwe uri gushaka telefone yiwe. çalışmalar. Tamam anneciğim. Ah, ati gukora akazi, ndaje ndebe. Demek Seval'e gitmiş. Alo Eda. Alo Eda. Ha sen misin Seval'cim? Eda ya. Ah, uyu ni Seva tuvugana. Yaramubajije Eda, ariko umubyeyi asa nk'uhawe amakuru mabi. Peki kızım. Nta kibazo. Genzi umubyeyi yarababaye niyo wabuze umwana. Sasa uyu nguyu ari ahangaha. Üstüne. Şimdi sabah sabah şefle bizi papaz edeceksin ha. Mani ibi ati ibi byicaraho, ibi bogisi. Yatangiye gukora akazi kera, abo baramuhamagaye katurore. Efendim Seval. Asefu, ndakumva. Eda mı? Yo, hiç konuşmadık. Bir şey mi oldu? Eda ari hehe? Ati ntabwo twavuganye. Nasıl yani? Ne demek ortalarda yok? Ntabwo ari aho ngaho se? İşte. Ntawe uhari. Çıkıp gitmiş evden. Kimseye bir şey... Yavuye mu nzu mu gitondo. Teyze. Nta muntu umwe yavugishije. Ben de belki sen biliyorsun. None mama we arahangayitse. Son zamanlarda moral Ati nabwo nzi ko byibuze mwabaye mwavuganye. Yari yataye umutwe. Ayrıldı da ondan. Umukunzi we yamwanze. Hadi ya. Sasa yumvishe ngo umukunzi yamwanze. Gerçekten. Yarishimye ko ndamubyibuka nawe aramukunda. Evet. Pis herif. Yüzüstü bırakıp Yego rwose, umuhemu yamuhemukiye. toz oldu Yagiye aranabura. ortalarda. Neyse, bir haber alırsan beni ara, tamam mı? Ati umpamagare nubona amakuru. Tamam. Sen de hemen beni ara, okey? Tamam. Nawe nuyabona umpamagare, nta kibazo. Sevgilisinden ayrıldı. Umukunzi we yamwanze. Tolga Bey, biz bu mallar 4'e kadar yetişecek Nyenzi Taroga yishimyemo. diyoruz ama kime diyoruz? Yishimyemo kumva ko umukunzi wa Eda yamwanze kandi nawe amukunda. Ati umunsi nakubwiye ati urirwa ufite ibyishimo koko, sinabikubwiye? Buradan gidiyor, öbür taraftan çıkıyor. Ariko we ntabwo ujya unyumva. Yagize ibyishimo. Hayırdır oğlum, manyaklaştın sen. Ese niki cyabaye man? Loto falan mı Hari icyo watomboyera? çıktı? Loto az gelir oğlum, az. Ibyo birenze ibyo, birenze ibyo. Hadi çocuklar, biraz çabuk olun. Umva, mugire vuba. Kadar Boss yaraje. lazım. Dufite kubitegura vuba vuba. Sen. Söylesene oğlum, ne oldu? Sonra Mbwira man ibyabaye, turabivuga no nyuma. Ya geçen gün aşk acısından geberiyordun. Ngiye ko nari nzi ko urukundo rwakubabaje, mwambona wishimye, uhindutse nk'umukororombya pe. Aşk acısı mı? Uburibwe mu rukundo. Sasa uyu musore aramubwira ati nari ati njye numvaga wababaye, ati ufite uburibwe mu rukundo, none mbonye wishimye, habaye iki? Ya, Wabikeka nawe. ya bu kız kendine bir şey yapmaya kalkışırsa? Byagenda gute nimba ari kugerageza ati kuba wenda ashobora kugira ikintu kibi yikoraho? Nimba ari kwibaza uriya mukobwa habaye ari ikintu kiba ari gupanga kwikorera, byagenda gute? Eda yaje ahantu hirengeye, ahantu ha wenyine, abanza afata akaruhuko. Aho wirebera amazi n'ibisiga gusa. Yaje aha ngaha aracyaririra umukunzi. Öyle bir acı ki. Aşk acı çekmek. Ati rwose ndabyumva. Anladım. Uburibwe narabwumvishe bwo mu rukundo. Öyle bir acı ki. Biriya nibyo bita uburibwe. Bu deniz mavi artık. Ne de Iyi nyanja dore ni ubururu. bulutlar beyaz. Na ati rwose si ubururu, ati si ibicu, ahubwo irasa umweru. Güneş aşkı bilseydi kapkara olur doğmazdı bir daha. Yaba urumuri rw'urukundo yaba rusa umukara, ntabwo bwakongeye kurasana none. Ya ben? Ariko kuri njyewe, Nasıl uyanacağım her yeni gün? ryari nzakanguka nkagira umunsi mushyashya? Şu aydınlık gökyüzü gece gibi görünürken bana. Ni ryari urumuri ruzava mu kirere rukamurikaho basi bwa rimwe? Mpora mu mwijima. Umukobwa yihebye kumwe umuhungu akwanga. Günahmış meğer. Urukundo ruhindutsemo uburibwe. Benim günahkar. Se nawe ndi umunyabyaha? Peki nasıl söküp atabileceğim Ibi ngibi ni gute nabikuraho bu umutima wanjye ukareka gutera gutya? kalbi göğsümden? Nasıl Nibyo ari kwibaza. unutacağım? Se gute nabyibagirwa? Daha ilkbaharında hayatımı çöle çeviren o Iyi minsi yose yabaye mibi ku buzima bwanjye, ati ubuzima bwanjye yabugize nk'ubutayu. sıcak günleri. Nasıl? Gute? Umukobwa aribaza, byamucanze. Allah Nawe byagucanga, mana yanjye. pişmanlıkmış. Ese urukundo ruvuze kwicuza, Çare kuba wahemukira, yine yemekmiş. gutandukana. Yalvarırım. Ndakwinginze, Affet beni abla. mbabarira murumuna wanjye. Arasaba imbabazi mushiki wiwe ko bakunze umuhungu umwe. Ati mbabarira. Affet. Forgive me. Affet. Forgive me. Ntabwo byoroshye. Twagarutse ahangaha kuri kampani, ahangaha bari mu kazi. Güzel kopya çıkarıp birimdeki Ahangaha herkese gönder. amakopi 8 yose hehe yahereze buri umwe wese ayabone. Ndashaka ko buri wese amenya izi unit. İtalyanlar gelmeden herkesin konuya Ndashaka buri wese abyigeho ubundi hakim olmasını istiyorum. mbere uko abataliyani bahagera ahangaha. Tamam Melda Hanım. Okay, Mr. Meira. Efendim anne. Kanya uramuhamagaye. Ndakumva mama. Eda'yı bulamıyorum. Konu Ntabwo ndi kubona Eda. komşu her Narebeye buri hamwe hose, tarafa baktım. Hiçbir yerde yok. ariko namubuze. Eyvahlar Nta hantu hamwe ari. olsun. Kesin başına Rwose nanjye sinzi icyabaye. bir şey geldi bu kızın. Polise mi haber versek? Dur öyle hemen Se namenyesha polisi? panik yapma Mama, wipanika, anne. biraza gukemuka. Tamam. Ben hemen eve geliyorum. Yego, ngiye kuza mu kanya. Merak etme. Görüşürüz. Tuze kubonana, see you. Ne oldu Melda? Evde bir sorun mu var? Habaye iki Merida? Anne meraktan Hari ikibazo kibaye ra? delirmiş durumda. Eda ortada yok. Mama yarahangayitse. Nasıl ortada yok? None byagenze gute? Sabah erkenden evden çıkmış. Ati rwose Eda yavuye hano ati yavuye mu nzu mu cyakare, Nerede olduğunu agenda asize na telefone ye. bilmiyoruz. Ntabwo tuzi aho ari. Cep telefonunu da almamış yanına. E ne var bunda? Nigeze atwara na telefone. Ya geçen hafta erkek Nose ni ikihe kibazo? arkadaşı onu Yari yataye umutwe kubera ati boyfriend we ati umwe wamukatiye icyumweru gishize. terk etti diye morali çok bozuktu. Abitekerezaho kandi niwe. Gideyim de annemi sakinleştireyim biraz. Hagati aho reka njye mu rugo kuba naturisha mama. Dur dur. Beraber Uretse ben götüreyim seni. turajyana. Yaje ahangaha amuhaye ka lifuti. Ni mu rukundo niko bigenda erega, barafashanya. Eda ahagaze mu muhanda bamufungiye feri. Eda Eda. Nyagasani. Sen? Annem meraktan deli. Wari uri hehe? Konuşmamız lazım. Mama araguhangayikiye. Hadi gel. Umva, ni iby'ingenzi. Bir yerde oturup konuşalım. Ati dushaka ahantu tujya kuganirira. Yalnız konuşalım. Reka tuvugane twenyine. Abla ne olur. Harun'dan mı çekiniyorsun? Ondan bir şey gizlemene gerek yok ki. Ese uranga kuvuga Haruna ahari? Senin abin Ni muramu wawe, nta kibazo. sayılır artık. Ameze nk'umuvandimwe wawe aka kanya. Kobwa kahangayitse. Tamam boş ver abla. Sonra konuşuruz. Umva, wibyitaho. Gidiyorum ben. Njyewe turaza kuvugana, ndigendeye. Dün geceden beri neyin var senin? Ne kadar None n'undi ni ikihe kibazo kuva ku mugoroba kumeze nabi? tuhaf davrandığının farkında mısın? Sinzi ibintu byose uri gukora. Sonra konuşuruz dedim abla. Navuze ngo turavugana nyuma. Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Adam gibi Ah, aka kanya nta hantu hamwe wajya. bir yerde oturalım, sen de şu hakkı meselesini Nazengutse ngushaka ndi kumwe na Hafi. Hem Harun da çok iyi bir dert ortağıdır. Çok rahatlayacaksın. Hano rwose ni inshuti nziza. Yolda. Hadi gel. Uraza kuba uruhutse n'uba uri kumwe nawe. Hadi dedim. Uwamubwira ngo ni inshuti nziza ni wowe wamuhemukiye. Sakin bir köşede bir şeyler atıştıralım mı Harun? Eda'nın biraz sakinleşmeye Rwose twajya ahantu tugafata ka snack tukaganira. ihtiyacı var. Siz ikiniz gidin isterseniz. Bagiye kurya snacks. Abla kardeş daha rahat konuşursunuz. Olur mu öyle şey? Sen yabancı değilsin. Ati rwose twajyana. Hem belki Eda'nın bazı şeyleri anlamasına da yardımcı olursun. Bir abi olarak erkekler hakkında tavsiyelerde bulunursun ha. Hadi bin Eda. Tawe uraza gufasha Eda Hadi. kumva ibintu. Baramwinginze arangije arabyemera. Yaje ahangaha taroga, ahangaha bari mu kazi. Bunların hepsi tamam. Bu belgeler tamam. Bir de bunlar var. Amadokima yose ameze neza. Seval, bir haber var mı? Tamam, bir gelişme olursa mutlaka Hari iri kumuhamagara. Tamam alıyorum ben. Merak etme, Eda benim yanımda. Ati ntuhangayike Eda. Birazdan eve getireceğim anne. Ndaza kumuzana mu rugo. Yok yok. Biraz sıkılmış, duşa çıkmış, o kadar. Yahangayitse. Bak gördün mü, boşuna telaş yap. Reba nk'ubu ngubu. Baje ahangaha bari kugenda mu nzira, umusore niwe ubatwaye. Abi sen iyi misin ya? Muvandimwe, umeze neza? Göbek atıyordun. Şimdi suratın alınca Nabonye uri kubyina wishimye. Shefu, shefu. Önemli bir işim var da. Wambabara ngasohoka ko hari akazi k'ingenzi mfite. Olmaz. Şu anda Atari aka kanya wapi. olmaz. Bak kaç oldu, şu anda olmaz. Turaza kureba ikindi gihe. Sabye uruhushya bararumwima. Ni taroga yararakaye. Yaje ahangaha aratekereza, byamucanze. Eda'cığım hadi al. Eda rwose ruhuka. Al Eda. Hadi. Bifate Eda. Ngaho ararebana n'umusore wamuhemukiye. Biraz daha iyisin değil mi? Rwose ntabwo umeze neza cyane. Ya tamam artık Eda'cığım, unut ki. Eda, gerageza ubyibagirwe. Yolun başında ne mal olduğunu belli etmiş. Wakabaye wishima ko utigeze umenya uwo mukunzi, ko wamumenye mbere y'uko mubana. Diyecektin öyle değil mi? Bundan daha çok üzülemezdim abla. Ati rwose iyaba ntaramumenye nakabaye ndakaye cyane. Böyle bir durum karşısında ne denilebilir ki? Gute navuga muri iyi situation ngewe? Şerefsizlik değil mi? Atekereza ibintu se biraciriritse koko? Belki de o Yego, ariko durum ahari iyi situation nyine uwo musore yari arimo. Kalk kıza ümit ver. Birlikte gezin tozun. Yari yamusezeranyije ko bazamana ubuzima bwe bwose. Eda doğru söylüyor. Bu şerefsizlik değil de ne Ndakeka Eda ari mukuri rwose, ni ibintu biciriritse cyane. Daha iyisin değil mi bir tanem? Aka kanya umeze neza. Ben bir lavaboya gideyim. Daha sonra seni eve bırakırız. Uri buze kujya koga bigashira. Angaya baba basize ahangaha uwamuhemukiye bari kumwe. Eda Eda. nasıl yaptım bilmiyorum. Sinzi ukuntu ibintu byagenze. Kırmak, incitmek istemedim. Rwose ndaraye, sinashaka kukubabaza. Ndaticeceka, nshaka no kukumva. Dinlemek zorundasın. Nakubwiye ngo winkoraho. Eda, Eda, nakubwiye ngo winkoraho. Ahubwo afashe n'icyuma, ntamukora aramukata. Dore umujinya agira, umujinya n'intoki zigatitira. Hey! Ahangaha ngo bisetoroge aracyari mu kazi, bamwimye uruhushya. Kırmaz. Biraz önce vurduğun gibi tek Ese narwo afata ka bureke. kırsın işte. Ya Metin uğraşma benimle. Uri buze kuza kubimena rwose. Görüyorum abi, görüyorum. Ndabibona rwose muvandimwe. Efendim Sever. Hello, umeze ute sefu? Eminsin değil mi? Sérieux koko? Konuştum. Wavuganye na mama we? Çok şükür. Imana ishimwe. Akşama dernekte görüşürüz o zaman. Tuze guhurira muri association, menya ari akanama we cyangwa ikirori. Ne haber? Watsa bimeze bite? Biliyorsun işte. Bak o Uwo ni Kerema. gidiş yolu. Yaje kunywamo n'abasore Ne bagenzi haber be. Kerem? Bimeze bite Kerema? Vallahi kusura bakma. Ntabwo nari kukubona. Bakivuga we ngayo, hari umukobwa winjiye, twe ni ubwa mbere tumubonye. Ni umukobwa mwiza koko. Dore ingendo niyo ngiyo. Sasa murebe ariya Kerema. Kerema yatwawe. Reba Kerema, ariko ahangaha umukobwa asa nk'uwihagazeho, ameze nk'ufite bodyguard. Uyan oğlum, uyan. Kanguka mwana. Can, Ese bu kız bana aşık olmalı. Uyu mukobwa yaba ari mu rukundo nanjye ra? Bunu nasıl göstereceğim ona? Ndakora iki kugira ngo umwiyereke? Şöyle havalı bir şeyler salla işte. İlgisini çek. Tamam. Nyine shaka icyo uvuga nawe. Herkes Aripanga ngaha. Beni Wese ahangaha baranzi. Ama dediğim gibi Denyon'un biri içeri girmeye çalışıyor. Rwose ubwo umuntu wese ashaka kwinjira, Ları 2 dakikada harcadı. Öküz. yakomana asanga aba bodyguard. Ayıp oluyor deyince Ubwo nahinjiye yahise ahagarara. dingi deyip benim üstüme gelmeye başladı. Benim ya. Tabii anında ben Umugabo yambwiye ngo ntabwo bindeba, si business zanjye. Sen denedi böyle ama düşmedi. Ya nasıl düşsün abi? 2 metre boy var adamda. Uwo mugabo Kan çekiyor. yari umugabo muremure cyane, apima ibiro 150. Böyle gittim abi. Ejder vuruşu. Nagiye nka gutya. Tamam mı? Ngenda muri ubu buryo. Gerildim abi, buna buradan böyle bir Zaza ahangaha ari kwerekana, ahubwo araseba. Bu da ejder düşüşü. Dore ni dragon iguye, utamfasha bakabibona nabi. İyi misin? Aramufasha. Tamam, iyiyim oğlum. Saymazsak tabii iyisin. Çizildi. Rwose urasebye, byose urabyangije. Lan ne zaman şu Burcu'nun dikkatini çekmeye çalışsam madar oluyorum oğlum. Cyose njye ati igihe cyose ngerageje kumwegera, Talihin. birangira nsebye. Sen geç dalganı geç. Yürü. Wituma nyine ni utanshimisha ibyo byagaye gato bitanahari. Umuhungu arasebye, ibyo yashakaga ntibikunze, byayobotwe nuko abyihorera. Ahubwo yari yaparitse aha ku ruhande. İyisin değil mi Eda'cığım? Aka kanya umeze neza Eda? Tubonane ku mugoroba. Basubiyeyo. Umubyeyi ahangaha, Imana ishimwe, yabonye umwana arishima. Madem hava almaya çıktın, niye almazsın Cem? Umukobwa wanjye wari uri hehe? Sabahtan beri yerimi yurdumu bilemedim vallahi. Sinari nzi icyo gukora rwose. Şum anne. Nari nibagiwe mama. Muşmuş. Telefone nayibagiwe. Bir karış havada kızım benim. Agakobwa kanjye k'akagoryi ibagirwa na telefone. Geç otur şuraya da bir şeyler ye hadi. Mana. İnsanda biraz utanma sıkılma olur ya. Uwo musore rwose atewe isoni. Şu Hakkı denen adamdan bahsediyorum. Nyine umbabaye, ndi kuvuga ku muntu uri mu myaka ya nk'iyawe. Gerçekten de aşağılık herifin tekiymiş. Rwose ati iki ni ikizinga yashyizeho. Bu kadar kolay mı yani? Ese kuko biroroshye gukina n'amarangamutima y'umuntu? Ben çok şanslı biriyim. Sana sağ Njyewe ndi umunyamahirwe kuba ngufite. Hayatımda olduğun için çok mutluyum Harun. Ndi umunyabwa kukugira Haruna we. Der Eda'nın karşısına da senin gibi birini çıkarır. Ndakeka Imana izazana umuntu umeze nkawe mu buzima bwa Eda. Dawe ari ku ruhande katurore. Umukobwa yihebye uramukomangiye. Eda. Sen Wari uriye mukobwa? Meraktan valla. Nayo nkuhangayikiye byo gupfa. Düştüm. Rwose ati nari natembereye. Arababeshya. Sen iyisin değil mi? Ese umeze neza? Bana bak. Ndeba mu maso. Sun sen benden. Hari icyo uri kumpisha ariko. Yok. Oya. Var sende bir şey. Oya, kirahari. Herifle ilgili değil mi? Ni ibijyanye na wa musore. Yoksa sen. Hari icyo yakoze se? Yoksa evli miymiş kız? Yashyingiwe se basi? Dikkat etmek lazım kızım. Ukeneye kwitonda. Vallahi Aha hanze hari abantu babi benshi. Korkuttun beni. Hadi giyin de der. Yose murantinya. Olur. Bigaragare ko uri kumubeshya nyine. Umuntu yo kubeshya no mu maso urabibona. Parti yapacağız. VJ ben olacağım. Gelmek ister misin? Ahangaha rwose Kerema we yamaramaje gusatira umukobwa. Ya bir mucize olsa da şu partiye konumunda Burcu'yla gitsem. Ese buri gitangaza kibaye mu kirori tukazajyana? Saf mısın sen oğlum? Kaç kere denediysen Ubu umusazi mwana. Neden diye hiç düşünmedin mi? Se wowe wigeze utekereza impamvu atakwemera? Neden lan? Bir kere ona karşı maça None nihe mpamvu? Başlıyorsun. Çünkü kız Wowe zemewe utangire hasi. Oğlum. Ya oğlum çalıştır saksıyı ya. Bir şeyler bul. Koresha ubwonko mani. Ne de Shaka ikintu ukora nyine. şey ya. Mucabiranye. Bu kız ancak senin yanındakini kıskanırsa sana evet der. Sen Azakwemera nakubona uri kumwe n'undi mukobwa. Ey Allah'ım ya. Biraz aklın vardı o da gitti ha. Ondan daha güzel. Mana yaguhaye ubwonko buto sha. Sen koluna Burcu sana koşa Nubona undi muntu muri kumwe, diyorum ben. Ndabikubwiye bacu, azakugirira ishyari, azakwirukaho. Mwumvishe tekinike. Can. Nyine. Ne zaman abi? Kizaba ryari ikirori? Durduğu zaman yani. N'isi yahagarara rwose, njyewe uriya mukobwa ndamwemera. Kerema yaguye mu rukundo we. Gir. Hari uwamukomangiye, ni Merida. Mukobwa waje ahangaha. Teşekkürler. Dore amaripoti ngaye, urakoze. Da tebrik ederim Elda Hanım. Congratulation rwose. Çok sevindik. Teşekkür ederim Ceren. Turakwishimiye. Mukobwa bamwise Serena, ni umukozi. Yenzi Merida arishimye ngo ni umunyamerwe kuba afite uyu musore. Umusore we yacanganyikiwe. Gir. Injira, uramukomangiye. Affedersiniz efendim. Murat Bey bunları... Şimdi olmaz. Murat ashaka ibi ngibi. Bulamayın bana. Tari aka kanya. Ile görüş. Sinshaka umuntu umpamagara na rimwe. Peki efendim. Yego nyakubahwa. Bosi yarakaye we, yacanganyikiwe. Yakunze abakobwa n'abatabizi, akunda abakobwa babiri. Kerema ari kugenda aha, se yaramuhamagaye. Efendim baba. Yego papa. Oğlum ben acil bir parça almaya gideceğim. Nye rwose ngiye kuba nduhutseho. Dükkanda sen dur. Aka kantu wowe urabunegeje aha ngaha. Ben kapatayım eve gideyim. Naba ndi gukererwa rwose. Gelen melen olur. Na rwose haracyari kare. Bu evladım. Aha niho dukura ubuzima. Ugomba kuba usigaye aha ngaha. Görüşürüz. Yego, tuze kubonana. Nimba ari gahunda yaragiyemo, se yaramwiciye we. Ugomba gusigara aha ngaha ko niho dukura amafaranga. Kiriya wari wamuhamagaye. Hello. Gözde ben. Ndi Gotezi. Hangi bir? Ah, Gozedi. Ha, Gozedi guhuga ku ishuri se. ne haber? Umeze ute? Kerem. Bir trafik kazası yaptım da arabamın sol Simeze neza Kerema, imodoka yanjye yangiritse. Tüh tüh. Nawe mbabarire kubyumva. Var mı? Yani Yangiritse se? Yok yok, bende bir şey yok da araba biraz... No se imodoka imeze nabi ariko njyewe tamirci. Tamirci var canım bizim. Benim. Rwose njyewe ndi umutekinisiye. Aa, çok iyi. Hadi giyinelim. Çalışma birazdan başlayacak. Rwose imyitozo igiye gutangira vuba. Çıkışta burada Uyu munsi sindi bukore. Bilmiyorum belki eve giderim. İyi o zaman. Sinzi ko ndiwe ndangangiye kujya mu rugo, tubonane nyuma. Biraz beklesene. Buretseho gatoya. Eda bamusize aha nise umusore yaje ahangaha yamukoreye siripurize. Umukobwa yari yihebye, byibura yatangiye kuzana ibyishimo. Bu da hediyem. Umusore yamaramaje. Doğum gününde vermek isterdim ama Nakabaye nabigwanye ati kuri ku munsi w'isabukuru yawe, ariko ntiwari uhari. Disi karamuhobeye, uturakoze. Umukobwa yari yataye umutwe, byibura abonye umuntu umuhumuriza akamwibagiza ibibazo. Çok teşekkür ederim. Turakoze cyane rwose. Ngaho yihuhuye izimye, yamucaniye buje. Ubwo yarayizimije, ni ibyishimo gusa bivanze n'agahinda. Umusore yavanyeho impano, umukobwa nawe ayakirana yombi. Aya niyo bita amarira y'ibyishimo. We uzi ko ari byo? Teşekkür ederim. Yaramushimiye nanone. Umarım beğenmiş. Teşekkür ederim. Ndakeka ibi ngibi rwose birarangiye. Reka tugaruke ahangaha kwa tekinisiye. Annem arabayı bu halde görürse beni öldürür. Mama niyabona ino modoka araza kunyica. Mücür mandalından çıkmış. Ibyo ntabwo ari ikibazo rwose. Aldığımdan. Mama ntabwo azi ko nafashe imodoka. Basam yandım. Tamam ya, hallederiz. Ngomba kubigezaho mu isaha imwe. Dedik mi tamamdır. Kaç oldu? Biraba byatunganye. Tinyeneye ikinuza cy'imbere nkati nkabona kugishyiraho. Yagiye kubaza igiciro. Kemal abi, ben Kerem. Rwose ndi Kerema. Mı? Cemil Usta'nın oğlu Kerem ya. Uranyibukara? Abi, ben sana Umuhungu wa Semiri. Ati nanjye kukubaza niba ufite ikintu icyo cyo ku itara y'imodoka. Abi ya. Ya bir şeyler yapamaz mısın? İyi iyi, tamam. Ntabwo watugabanyiriza se? Hadi kolay gelsin. Umunsi mwiza. 600'müş. Ngo ni 600. Ben nerede 600? o parayı? Ndayakura hehe? Son partisinde giyeceğim elbise için harcadım. Ne yapacağım ben Ati nakoresheje amafaranga ndi kugura ikanzu. Gozede we. Sevgilim olur musun? şimdi? Ne? Ese waba girlfriend wanjye? Sen Ngo nguki? Yamukubise urushyi. Ya yanlış anladın. Bir aylığına sadece. Rwose wapi? Ya numaradan dümen Uri umusazi ariko. Burcu'yu kıskandırmak için. Uri feke. Nasıl yani? Bak, Umeze ute? da seni görürse kesin kıskanır. Bana bu iyiliği yaparsan Ati ndashaka rwose söz. ureke umukobwa bita Bacu Kesinlikle. azabone ko ndi kumwe nawe, angirire ishyari maze ankurikire. Anne. Umuhungu nibyo ashaka gusa. Umukobwa baramuhamagaye. Alayım. Ndi kumwe n'inshuti zanjye. Tamam geliyorum. Kandi ndaje mu kanya. Hadi görüşürüz. Tuze kubonana. Ya Kerem. Kerema. Annem birazdan evde olacak. Mama rwose ngaraza kuba ari mu rugo vuba. Ndakwinginze binkorere. Yani teklifimi kabul ediyorsun öyle mi? Kereka niwemera ibyo nagusabye. Kerem. Kerema. Bilirsin. Urabizi noneho. Yamuriye sini aramwihorera koko. Nutabyemera ndore. Tamam. Kabul ediyorum. Okay, ndabyemeye. Ama bu fırsatçılığını asla unutmayacağım. Bir ay bittikten sonra gözüme bile gözükme. Ariko rwose ubyumve. Yeter daha hadi. Nyuma y'amezi 2 Bakayım. bizaba birangiye. Ndati nta kibazo birahagije. Ben malzeme getireyim. Kanda n'udukoresho. Tugaruka ahangaha ku ruhande. Eline sağlık Türkan. Afiyet olsun. Turukano umeze neza. Hadi kızlar şu sofrayı Bana banjye, kapat oturalım. Dur hele dur. reka tube twasukura ameza. Haklısınız. Hazır hepimiz masadayken şu nişan işini bir konuşalım. Rwose ibintu by'ubukwe nibyo barimo bari gupanga. Süper olur. Balonlarla falan da süsleriz. Hayır hayır, hiç Byaba byiza nga munadekoye. Harun'un da benim de çok vaktini alacak şeyler bunlar. Biz kendi aramızda yüzükleri Njyewe na Haruna rwose ntabwo tuzakora ibintu birenze. bir nikah töreni düzenleriz diye düşünmüştük babacığım. Twapanze kuzakora ubukwe bworoheje. Ben yapamayacak mıyım yani? Öyle demek istemedim baba. Ugiye kuvuga ko ntazagaragara mu bukwe se mwana we? Alışverişi, elbise beğen, ona uygun ayakkabı falan bul. Twebwe ntabwo tuzakora ibirenze, tuzakora ibintu byoroheje. Ayıracak vaktimiz yok ki. Njyewe na Haruna nta gihe dufite. Evleniyorsun kızım, evleniyorsun. İşin gücün sırasını Ugiye kuvuga se ko ugiye kwihutisha ibintu? Melda. Ndeba Merida ni papa wari mukuru. Babamıza yüzük takacağız. Öyle yangından Byaba bisobanuye iki uramutse ubyanze ko aza mu bukwe bwanyu ngo agaragaremo? Peki yavrum hadi. Mfite kuba nagenda. Umuryango wateranye, bahuriye ku meza. Sasa tubonane mu yindi episode yari David. Hasta la vista, ciao ciao.